Utemba itoto agatengerana umubiri wose, tembugana kw'itetero nkwihoreze mukundwa wanjye, nzagukunda bikire kera, duhuze umugambi abanzi baganye, nkurinde umuruho utete winywera yera. Akanya mubwire urukundo ngukunda ntirugereranywe ifaranga, nkundira twibanire. Mwiriwe neza, nkumva urwaye murakaza, nkundirwa kurusha dutaramanye neza murakaza, je gukeza uyu mwari wa mwiza murakaza, umusanganizi impundu z'urwunge murakaza, ukaneza usanzwe gukunda murakaza, murakaza furazi wacu, mushagawe n'inshuti n'umuryango, aye murakaza, murakaza, murakaza furazi wacu, mushagawe n'inshuti n'umuryango, aye murakaza. Ikaze abashyitsi beza, hobe hobe hobe, tubakiranye ubwuzu, dufite n'urugwiro, hobe hobe hobe, hobe hobe hobe, mwicare mugwe neza, muze murisa, uraho Rwanda nziza, hobe hobe hobe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, ndakuramutsa Mariya wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu mubyeyi w'Imana, urajya udusabira turi abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Twongeye kugushima Nyagasani Yezu muri iki gitondo, tugushimiye kugira neza, tugushimiye ko waduhaye abashyitsi beza, turakwinginze ngo uduhe gutaramana nawe, maze ibiganirwa aha byose bibarwe nawe, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Murakoze cyane. Muryango mwiza, nagira ngo munkundire mukomere amashyi abashyitsi mubaha ikaze. Nuko nuko murakoze kandi mugubwe neza. Data mwiza nyakugira Imana, washyize ku ruhembe rw'imiheto, maze ubwo abashyitsi bavunyishaga mbavunye ihobe, mbashyitsi ibyimbo uko baje bangana, ariko naje gusanga intore nziza, intore y'uruhanga rwuje ubwema, ndavuga ntiyo sinayihangara ngo nyigwe mu byano, nagira ngo unyemerere ukinguruke mu byimbo maze mugwe mu byano, umutumire mu gitaramo, umuhe ikaze, maze dukomeze mu busabane bw'umuryango. Urakagira amahoro. Arakoze cyane umuhuza w'ibiganiro, nagira ngo munkundire hanyuma tumushimire cyane kuko ni imfura cyane, ariko kandi akaba umutarami byahamye. Urakoze cyane, murakagira Imana. Mubyeyi Atana. Karame Fabia. Uraho kagira Imana we. Uraho nyakugira inka n'abana. Gira impagarike n'ubugingo. Mbashimiye ibyo. Imisozi n'abagaragu. Urakagira Imana. Imitaga rero dore yari ibaye uruhumbirajana. Yego ye. Tutabonana imbona nkubone, nagira ngo uze kunkundira wegere ejuru, hanyuma wegere hafi aho ndamukiriza abashyitsi b'imena nkawe. Nabikoze utarabivuga. Hanyuma nkubyagire mu byano numve ko ukiri umuhamira nka kera. Reka da, iminsi yambunze imbunda. Aho yahomora rwose. Dore imisatsi yabaye ibiri, duherukana ukiri umwe. Uraho neza Tana? Muraho Fabiya. Yesu nashimwe. Ahimbazwe. Kristo Yesu nakuzwe. Iteka ryose. Urakoze cyane, ndumva ukiri umukristo nka kera. Oya, byo Nagira ngo ntibisanzwe. waje gutenguha ku nzira y'umusaraba. Oya, yo sinabikora. Iyo Ndabizi ntabwo cyane uri sinabitera. imfura ntiwabigira. Rero tukwifurije karibu ndetse n'ikaze iwacu. Murakoze cyane. Iwacu i Karongi ahitwaga mu Bwinshaza. Yego ye. Mu mvugo za kera. Yego. Rero wiyumvemo ikaze. Ndabashimira. Reka nsabe b'abanyagikari banjye kugira ngo bamfashe nkwakire. Murakoze. Mwari muri aho rero muragumye? Imurera turaho. Yego. Umuryango wa Nta Mukunzi Toma uragumye. Ubu turimo turagesa amahore. Yego. Amahoro aganje mu gihugu. Ni byiza cyane rwose. Inka zirahuka zikarisha, zataha tukinikiza, nuko ababyeyi bagaha abana amata. Ibyo ni byo gushimira Imana rwose. Murakoze cyane. Urakoze cyane, rero ukomeze wiyumvemo ikaze. Murakoze. Ntabwo ndi bugire nti wicare ugwe neza. Hari umuntu wegeze kujya ahantu, hanyuma baramwakira, bamaze kumwakira baramubwira bati ugende wicare ugwe neza. Arangije agiye kwicara agatebe karihirika, ati bari babivuze Ati bari n'ubundi. babivuze ngo ugwe Ati neza. bari babiteguye. Wowe rero ntabwo ndi bugire ntugwe neza, ahubwo ugomeze ugubwe neza kandi uze kwiyumva mu ikaze muri iki gitaramo. Yego, ndabashimiye, murakoze. Arakoze cyane. Murakoze. Maze rero Atanazi, Nyakugira Imana. ubu ni ubuki bw'iwacu i Karongi. Yego ye. Nagira ngo rero tubanze dutsinsureho, Ye. maze wumve ubuki bw'iwacu uko buba bumeze. Murakoze cyane. Fabiyara, nkundira nongere nsome ikiri mu ijigo. Oya, nta kibazo rwose, urabyemerewe. Ubu buki buraryoshye. Urakoze cyane. Hanyuma rero nkundira tugire dutya kugira ngo dusangire n'abariya bose nabo bitarageraho. Reka nsabe rero uwo mukobwa wanjye agutwaze. Hanyuma rero Atanazi, komeze ugubwe neza. Ndaza kwemerera wa musore wanjye kugira ngo ahamagare ba basore beza cyane bakobeye amayugi ku maguru yombi, ariko kandi ahamagare na ba bari beza beza ubwangavu, ba bandi batega amaboko nk'inyambo z'umutara, bagomeze bagutaramire nabo mwazanye. Ndagushimiye mubyeyi Fabiyani. Urakabyara zinikije. Bashimiye kunyakira, ariko muri iki gitaramo cyiza uze kunyemera nze kukigiramo uruhare. Ndabashimiye. Twaguhaye karibu n'ikaze. Ye. Ntacyo waba uri iwacu mu muryango. Urakagira Imana. Ariko uze kumpa n'uburenganzira, nubona nerekeye hariya ntugire ngo naguteye umugongo. Oya, nta kibazo rwose, ndabizi imyaka se ko tuyinganya. Urakagira Imana. Dore ngo kugenda kigongo nta rotorovizeri tugira. Urakoze cyane. Tutaza kugira uwo ugonga. Nagira ngo nongere mbase mushimire abasaza, mubamera amashyi menshi. Murakoze, muri imfura nziza. Mama shenge, mama data, mama wewo kawe, ngwino nkwihoreze nyabusa nishira agahinda. Tambuka neza nshongore yanjye, w'ikimero cyiza nkubwirene, uwa kabiri cyihariye uri mudasumbwa mbamuroga. Mama shenge, mama data, mama wewo kawe, ngwino nkwihoreze nyabusa nishira agahinda. Ku mpande zose zose uko arembye, aho wasanga batakuvuga, bamwe bashyamiranye kurwana, si bo intore. Nkakwegukana. Ndagukunda nta buryarya, emera yuko ngukunda pe. Umutima wanjye nturambirwa, yewe nzapfa nkwikundira. Mama shenge, mama data, mama we wokabaho we, ngwino nkwihoreze nyabusa nishirira agahinda. Washyize ku ruhembe rw'imiheto nk'intore itazarira. Nagira ngo unyemerere mwongere mwiganirire, cyane ko ibiganiro by'abasaza nkamwe bitunyura. Murakagira amahoro. Atanazi we. Nyakugira inka n'abana. Ndabizi ko si ubwa mbere dutaramye, twarataramanye. Yego wamfura we. Hanyuma rero burya abahigi barazinduka bakajya guhiga inyamaswa. Ariko kandi burya iyo bavumbuye inyamaswa yitwa indonyi, ntabwo ari inyamaswa iraswa n'umurashi ubonetse uwo ari we wese. Yego ye. Ahubwo ni inyamaswa iraswa n'abarashi b'abakogoto, bamwe barasa ku ntego. Hanyuma rero tuye kwerekeza igihe cyiza Yego ye. cyo kujya guhiga iyo nyamaswa. Si uko hari ibyo tuyihamuriraho, kuko urabizi umuryango wacu ibyo ngibyo by'imandwa twabiteye ishoti, hanyuma tuganiye umusaraba, ngira ngo ibyo urabizi. Yego ye. Ahubwo ni uko ngira ngo uze kugenza utyo: nuza kuba umurashi w'umukogo turasa ku ntego, turaza gutabarana. Urakabyara zinikije. Nk'uko nabibabwiye, turi umuryango wa Nta Mukunzi Toma, tukaba duturutse i Murera. Reka nsabe abo twagendanye bose bazamura ikiganza cy'iburyo, dutange intashyo nk'umuryango wa Nta Mukunzi Toma. Murakagira inka n'abana. Nibandebere wa musore twagendanye, hanyuma njye kugira icyo mbwira inshuti yanjye magara. Ariko nk'uko dusanzwe dutaramana, nagira ngo ngugezeho mu birori byiza mwateguye, mbagezeho intwererano umuryango wa Nta Mukunzi wateguriye ibi birori. Murakoze cyane, iyi ni intwererano. Ni intwererano. Narinde kuyitegereza bwaretse. Mukobwa mwiza, igira hino ukabyara we, igira hino sha, utaza kugira ngo waramukanyije n'umubyeyi gito. Akira, agenda wirarire kuri basaza bawe sha, ko waramukanyije Nta musaza n'umubyeyi. wawe agutwaze. Urakoze cyane. Narinde kureba nyitegereza, Ndabashimiye. Yego, ndeba ko ushobora kuba wayigeruye, byari kuba ari ikibazo, ariko nsanze uri imfura cyane, ndabona itageruye. Oya. Kuko urabizi ko mu muryango iwacu ntabwo tunywa amagera, ahubwo tunywa rugero. Iyo nza gusanga wayigeruye niho byari kuba ari ikibazo. Ibyo ntibibaho mu muryango wa Nta Mukunzi. Ariko wayujuje cyane, wagira ngo utuye umwidishyi, ntacyo bitwaye, nta rubiriro. Muryango mugari, iyi ni intwererano, nagira ngo mumfashe tuyakire na yombi. Hanyuma rero reka nze gusaba wa musore wanjye aze kuyijyana muri kagondo, ayijyane mu Murakoze, zindi. Murakoze. Urakoze cyane. Maze rero wa mfura we, Yego. nk'uko uvuze mu ntango, dusanzwe dutaramana. Yego. Si ubwa mbere nza muri uyu muryango. Unyemerere mu gihe gikwiye, mfite n'ubutumwa umuryango wa Nta Mukunzi wampaye ujyanye n'iyi sabukuru murimo, munyemerere nze kubagezaho iryo jambo. Ndabashimiye. Ego Atanazi we, genda rwose ubanze uce akabugi uruhuke, hanyuma babanze bagutaramire banakwakire, hanyuma rwose niwumva hari uko bimaze kugenda iri kubandura ibanza umuryango. Urakoze cyane. Atanazi we. Nyakugira inka n'abana. Ngo bakwakiriye, ngo ariko barabona utari kumwenyura, ngo hari ikibura. Ndajya kumira ijambo rikayitangira, unyemereye nari kugezaho. Se wagira nkabona ngo uko nsoma. ntiriremera kurusha ibuye. Ni koko bimeze. Maze rero Yego ye. nk'uko naje kubigira, Ye. iri kubandura ibanza umuryango rwose. Urakagira inka n'abana. Babyeyi kandi inshuti, muryango mwiza wa Mujyambere Zaburoni, nongeye kubasuhuza. Muri aho mwese? Tuje turi umuryango wa Nta Mukunzi Tomasi, duturutse i Murera. Jye muvugana Ndatanaze Hategekimana. Hanyuma izi mfura zose mureba turi kumwe n'umuryango wa Nta Mukunzi. Mubyeyi kandi inshuti basanze mu birori, tubashimiye ukuntu mwatwakiriye, urugwiro mwatwakiranye, ibyicaro byiza mwaduhaye n'amazimano mukomeje kuduha. Reka nsaba abo twagendanye bamfashe tubashimire. Mubyeyi Fabiyane. Karame, ndakumva. Umuryango wa Nta Mukunzi Tomasi twagiriwe ubuntu bugeretse ku bundi. Imana iduha umugisha, turabyara, turarera, turahinga, tureza, turahunika, zirabyara, turazihekera, ubu zirakamwa zose. None rero mubyeyi, nk'uko twaganiriye mu bihe bishize, nshimba ubwo nazaga kubasaba irembo, uyu munsi ndagira ngo ngusabe uburenganzira nze kubabasaba umugeni nk'uko mwabimbwiye ku irembo ritangwa n'umuryango, ariko umugeni atangwa n'umuryango. Uze kumpa uburenganzira mubyeyi, maze nze kubasaba umugeni muri iki gitaramo cyiza. Ntegereje uburenganzira bwanyu, murakagira Imana. Atana, urakoze cyane, reka bagushimire. Nibyo koko, ariko kandi nimba bizi neza naje kuvuga ngo iri kubandura ibanza umuryango. Reka nsabe babana banjye bigire hino, kuko nta mugabo uvugira ku busa. Nasanze abakuru bavuga ngo amatamatama masa ntasabira nk'igisigati, kandi ntabwo ndi buvugire kuzo mwatwakirije. Uyu muhungu wanjye ureba yitwa Munyejabo, uyu mukobwa wanjye ni Murorunyurwe, n'abana nkunda kugendana nabo kuko batebuka. Nababonye ndabibwira rwose. Mubyeyi Fabiyane. Yego. Iyi nzoga niyo kugusaba umugeni, maze unyemerere muyisome muyumve, maze munyemerere mbasabe umugeni. Tubanze tuyisome tuyumve rwose, maze munyemerere mbasabe umugeni. Reka nsabe wa musore wanjye hanyuma azayikize rukoma, hanyuma tuyumve koko, twumve ko ari inzoga ikwiye ijambo. N'ubuki bwiza bw'imurera kuri ya misozi miremire yaho. N'ubuki bw'imurera. N'ubuki bw'imurera. Yego. Ubu kandi tubutara igihe gihagije kugira ngo umuryango w'inshuti nkamwe muze kwishima. Nanjye ko mpari cyane, reka nze nyumve rwose. Ntugira ngo ni ugususumira, ahubwo ni uburyohe burimo bumuhinguranye mu maboko. Nyakugira Imana ishyikira. Urakoze cyane. Ku buzima bwacu. Urakoze. Hanyuma rero ubanze uyikurikire imero nanjye mbone gutsinsuraho. Urongere. Soma nawe wumve. Ze kwihangana mbanze nyumve nitonze, burya kumva inzoga no kwitonda. Urakagira inka n'abana. Reka nze nongere nshyire mu ijigo neza numve ndakubwira. Yego ye. Ndimo kuyisoma nkumva yarigeze kugira icyanga cyazo, ariko nanone nkumva hari utuntu mwongeyemo. Reka nze nongere rimwe. Ongera. Buriya inzoga nziza nk'iyi umugabo ayimenya amaze kwicara akayisoma atuje. Reka nze mbanze nyikarage mu ijigo numve. Rwose. Yewe Atanazi we. Nyakugira inka n'abana. Irengetse. Urakagira inka. Nterekera nshyirira uwo mubyeyi sha. Oya ibyo biganza ntabwo ari byo, mwongera amashyi mwokagira Imana. Cyo rero ngaho jya mbere. Babyeyi kandi inshuti, muryango mwiza wa Mujyambere, mubyeyi kandi inshuti yanjye Fabiani, Nk'uko nari nteruye mbivuga mu gihe gishize turi mu bitaramo bisoza umwaka 2022, 2023, muri icyo gitaramo cyiza umuhungu wacu Shimira Abakunzi Serge, tureba aho imihigo igereye, yatugejejeho icyifuzo nk'ababyeyi, atubwira ko imihigo yose yayesheje, ariko hari umwe wamunaniye atakora wenyine, ahubwo yafashwa n'ababyeyi n'umuryango. Atubwira ko yarambagije akabenguka, agakunda kandi agakundwa. Tumubaza umukobwa wamunyuze umutima, atubwira amazina ye ko ari Uwiringiyimana Serafine wo mu muryango Mubereye Umugabe. Biratunyura kuko uyu muryango wose wa Nta Mukunzi Thomas usanzwe ubana n'umuryango wa Mujyambere Zebrone. Baratabarana ntawe usiga undi, baragabirana ari inka n'abageni. Biratunezeza cyane ko ari umuryango w'intwari, ari umuryango w'imfura. Nyuma tuza tubagana, tuza kubagezaho icyifuzo cy'umuryango, tubasaba irembo ryinjira inka rigasohoka umugeni, muraritwemerera. Dusiga n'inyana y'imfatarembo. Ariko nk'inshuti dusanganywe urambwira uti amarembo ya hano aragendwa cyane, ahora yuguruye, nubwo agira abakumirizi, ntuzatinde. Nanjye nkubwira ko rya zina ritaba iwacu. Ndetse ungira inama uti tuguhaye umugeni nk'irembo, tuguhaye irembo nk'umuryango, ariko umugeni uzamuhabwa n'umuryango. None mubyeyi, nkurikije inama mwangiriye, nkurikije urukundo rwacu rwa Nta Mukunzi Thomas na Mujyambere Zebrone, igihe rumaze rwashinze imizi, turaje ngo mutureme amaboko, mwongere mutugabire banyakugira inka n'abana, muduhe umugeni. Uwiringiyimana Serafine niwe tuje kubasaba, tumusabira umuhungu wacu Shimira Bakunzi Serge. Mubyeyi Fabiane, muryango mwiza wa Mujyambere, kubw'urwo rukundo rumaze igihe, urukundo rwasobetse ingamba, kubw'icyizere tubahoranira, tubaye tubashimiye kwakira ijambo ryacu ribasaba umugeni, kandi twishimiye ko mumuduha mwokagira Imana mwe. Ndabashimiye murakagira Imana. Atana kugira Imana. Urakoze rero, ubutumwa bwawe turabumvise, ariko kandi hari ibintu bigera kuri bibiri ngira ngo tubanze tuganireho jye nawe. Yego ye. Nibyo koko uragize uti hari intumwa z'umuryango zaraje, koko nibyo baraje turabakira, hanyuma tumaze kubakira batubwira ko baje gusaba irembo. Yego. Hanyuma banatubwira ko umugabo witwaga Sendataze bamwumvaga ku gasozi kari hakurya y'iwanyu. Yego. Ariko kandi burya turebye dusanga ibikorwa by'umuntu nibyo bigena izina rye. Yego ye. Rero nkurikije ibikorwa byanyu ndetse n'amagambo ntago byaje guhura, kuko ndibuka ko waje tukwemerera gushinga isando mu bikingi by'irembo, hanyuma tukubwira ko umunsi wagiye ugatinda hakagira undi ubenguka umukobwa wacu akamusaba utazabiduhora. None Satana nyakugira inka n'abana, ko waje ugasaba irembo nkakubwira ko atari ryo kurambika. Yego ye. Warangiza ukagenda ukisinzirira umugondora josi ati igihe cyose nzabonera nzagenda. Urabona zino ndabo zose ziteguye aha ngaha? Ndazireba. Izindi zashibutse kuri ya sando rwose watinze utebye. Hanyuma rero ejo bundi hageze gutya haza umuntu w'inkwakuzi asaba umukobwa wanjye rwose ndamukosha. Niko Atana, Ubu ntushaka kumpemuza kandi ndi umusaza. Wa mfura we, rwose ntabwo ari ukuguhemuza. Uraza kwihangana kuko ibibazo byanjye ndaza kubitangira rimwe, ni nka admission. Yego ye. Uribuka ko hari ba mama wacu ba masenge twashyingiye mu muryango iwanyu? Yego. Ariko kandi nagize ikibazo cy'uko n'ubundi ugarutse tinje gusaba umugeni, kandi nabona gushyingiye utarigeze ubazana ngo bandamutse. Ata nawe ibyo ni ibiki, bimeze bite? Urakoze nyakugira inka n'abana. Ndahera ku cya mbere: ntabwo naza nsanga imfura nkamwe ngo nzijugujugu cyangwa nze ntafite ababyeyi nk'aba bateze ingori, urubyiruko nka ruriya ureba, kuko ugana umugabira arabanza akitegura. Ngo ntawe utinda adahambira harya. Ye, ni uko abakuru bavuze. Igikurikiraho, nk'uko mwabimbwiye kandi nk'uko nsanzwe mbizi, urugo rwanyu ruraganwa. Nyakugira Imana, mufite abana beza kandi benshi. Burya inka n'abana ntawe uzivuga umubare, nubwo ntabishobora kumenya abana bose b'umuryango, ariko icyo nzi ni uko mufite abana beza kandi benshi. Yego. Uwo yasabye umugeni we, nanjye nje gusaba umugeni w'umuryango wanjye. Ko ufite abana, wampaye umugeni, nyakugira Imana? Kandi mwese mwari muturutse mu muryango umwe. Erega n'ejo nunkundira, n'ejo nagaruka, ntabwo tuzira. Ikibazo nagize ni uko nabaguhaye warangiza ukabagumana. Icyo nicyo Nongeye no cya kabiri. kubohereza ngo. Icyo nicyo cya kabiri nari ngiye kugeraho. Yego. Buriya rero ikintu dukundira abakobwa banyu, ntabwo bahora mu nzira nk'abashatse nabi cyangwa nk'ababyaye nabi. Ikindi, wumvira amabwiriza y'umubyeyi. Unyemerere mu gihe nk'iki cyiza mbwire ba bakobwa baturuka muri uyu muryango baze mubaramutse, mubahe umugisha wa kibyeyi. Barabanza bakitegura, maze irya mukuru ntirizinduka riba ryaje kureba. Kanegere hino ndamukanye n'abana banjye. Ngaba abana bawe, nyakugira Imana, ngaba abana b'umuryango mwampaye. Uraho neza, uraho cyane. Yego, muraho namwe. Niko mwaragiye rwose, muragenda kuza kuramutsa ababyeyi murabyibagirwa. Umukobwa uhoza amaguru mu nzira ni uwashatse nabi. Ni uwashatse nabi. Iyo umukobwa yashatse akaremya inzu, burya azi igihe kigeze. Atanazi we. Nyakugira inka n'abana. Ko nduzi abakobwa banjye se ushobora kuba warabaheje ku muco. Umuco wo kubingira ntago bareba. Umuco? Wo kubingira. Yewe, erega burya. Yego. Tugira umuryango wacu, tugira ibyiciro byinshi. Yego. Ntabwo rero ari abo kuza baremerewe ibizigira kandi bafite ababatwaza. Uze kubaza ikambere, tuba twatumye kandi intumwa zawe zatwakiriye. Urakoze cyane. Ahubwo buriya nari nagize ngo impamvu batabingiye nuko baje bikoreye imitwa. Urabona bari ruriya bazi ruhanga iwabo. warugerekaho igitariro cyangwa inkangara. Ahangarambe wampaye inka. Urakoze cyane. Hanyuma rero nimuze mu muryango, dore hari na byinshi nari mbakeneyeho. Hari ni mubibohereye, murasubiraho mu kanya. Atana hari icyo biri bugutware? Ntacyo rwose. Abana bawe se nanjye ko bazi ubwenge, n'ubundi umukobwa abategereje ipfukire riva iwabo, ubwo uracyabahambirira. Arakoze cyane. Hanyuma rero hari umuntu twari twegeranye hano inyuma, mvuze kubingira aravuga ngo kubingira ni ukugira gute? Burya iyo turi n'aha tuba turi incungu z'umuco. Iyo bavuze kubingira ni ugutega urugori. Iyo umuntu yabingiye, iyo ateze urugori babyita kubingira. Urakoze cyane. Hanyuma rero buriya nta muntu wabingiye wikorera. Niyo mpamvu nari mvuze ngo impamvu batabingiye ni uko baje bikoreye imitwa. Urakoze cyane, Atana. Nyakugira inka n'abana. Hanyuma rero reka ngusabe uce akabogi uruhuke. Urakagira Imana. Icyifuzo cyawe kandi ijambo ryawe twaryumvise. Ibyo koko irembo waraje turarikwemerera, ariko kandi twari umuryango, itsinda ry'abagize umuryango ritari rigari. Uyu munsi urabona ko turi umuryango mugari. Hanyuma rero. Ndaza kuguhitishamo mu mahitamo abiri. Yego ye. Amahitamo ya mbere ni aya: nta kuntu wakwiheza, hanyuma tukaguha n'icyo wiherezaho, nanjye nkagira umuryango wanjye tukanamanama, Yego ye. hanyuma tukumva icyo cyifuzo cyawe. Icya kabiri, amahitamo ya kabiri, Yego ye. amahitamo ya kabiri se, nta kuntu twakwakira hanyuma tugakomeza tukitaramira, tukaza gufata umwanya nyuma wo kuganira kuri icyo cyifuzo cyawe, hanyuma tukazagutumaho intumwa ukagaruka? Urakagira Imana. Amahitamo ni ayawe. Nyakubahwa kandi mubyeyi, nzi ko iyo umpitiyemo mpitiramo neza, kuko ntawe uha inshuti ikimugoye. Ku nama ya mbere ungiriye, iyo umugabo yakiriwe mu gitaramo nk'iki ntasubira inyuma, kuko imfura isitara amano ntisitara agatsinsino. Ku nama ya kabiri ungiriye nayo ndayakira. Nzagaruka ubutaha, ariko nje gusaba umugeni. Uyu ubanza umumpenya kugira Imana. Ndagushimiye, niba ntize ibiganza ngushimire. Urakoze cyane. Hanyuma rero reka nze gusaba wa musore wanjye kugira ngo ambe hafi cyane, kuko ari ba nyirasenge, ari ba nyina wabo ndetse na ba se wabo arabazi, hanyuma aze kubegereza indangururamajwi, hanyuma bagira ibyo bagenda bavuga kuri uwo muryango, koko nimba bumva twabaha Serafina. Ndabashimiye. Arakoze data, kandi barakoze muryango mwiza. Mbere y'uko nk'umwanya ba nyirasenge b'umwana Serafina, nagira ngo mbanze nshimire umusaza umwe nabonye hariya mu muryango wa Tomasi, ari umusaza nkundira ugejeje no gushimira igira ejuru wa musaza we. Yitwa Dohora, kandi Dohora yigeze amfasha cyane igihe njya kwiga mu Burayi. Nageze yaranyakira neza, arambwira turi umunyarwanda nkaba umunyarwanda, kandi abanyarwanda barakundana kandi baragenderana, maze amenyereza kwiga n'ikilatini ndakimenya. Nagira ngo mushimire mu muryango ko namubonye. Cakabonye bagushimire. Tubemereye kubaha umugeni. Murakoze. Uyu muryango turawukunda kandi turawubaha, nta mpamvu yo kutabaha umugeni. Data mwiza rero, ngaho nimukomeze muganire, n'ubundi muri kumwe n'abakuru b'umuryango. Ubwo icyo muza kwanzura agiye murabizi ko ndi ku ruhembe rw'umuheto, kandi nkaba intore itazarira. Muri imfura nziza, murakagira amahoro. Atanazi we. Yego ye. Na Bibiliya ibi bivuga neza ngo burya ijambo ryiza riguhesha inzira. Yego ye. Ushobora kuba warabanye cyane rwose. Erega abo ba nyirasenge nibo bareze Shimira bakunzi Serije, ni nabo bamutoje inzira y'ishuri. Urumva rero ko umwana aje iwabo n'ubundi. Urakoze cyane. Hanyuma rero nkurikije ibyo ba nyirasenge ba Serafina bavuze, ndetse kandi n'umuryango mugari, nkurikije abo twegeranye, mu izina ryanjye bwite ndetse no mu izina ry'umuryango wacu wa Mujyambere, umugeni turamubemereye. Zivuga gatatu iyo bakwemereye umugeni. Inshuro ya gatatu, izo mpundu ni izanyu babyeyi. Murakoze cyane. Mubyeyi kandi inshuti, umbwiye ijambo ryiza, umuryango uranezerewe, niyo mpamvu bateye impundu. Nagira ngo nsabe ba bana banjye bigire hino, ntere ubwatsi, mbashimire mbone gukomeza. Bashimira namwe ubwanyu nk'intumwa nkuru y'umuryango, kugira ngo iri jambo ryiza mutubwiye bigaragare ko turyakiranye yombi. Niyo mpamvu twabahaye impundu. Iri ni ishimwe ryanyu nk'umuyobozi mukuru w'umuryango. Murakoze cyane. Iri ni ishimwe rya ba nyirasenge bavuze ijambo ryiza bakaba batwemereye umugeni. Urakoze cyane. Hanyuma rero reka nsabe banshyikiririze ba nyirasenge. Ndabashimiye. Ababyeyi bareze neza cyane. Ibyo ni ibihembo byo kurera neza. Mubyeyi Atana, kandi urakoze inshuti. cyane. Yego. Umuryango wa Nta Mukunzi, Nk'uko nabibabwiye, Imana yaduhaye umugisha. Yego. Ndagira ngo munyemerere, kuko dufite byose mu biganza uko Imana yabiduhaye, mbagezeho inkwano za mbere, maze nimuzishima muze gucanira mu nkoshe mbakwere. Urakagira Imana. Komeza ujye mbere rwose. Iyi suka ikaza imbere y'inka, iyi niyo yakuye mama na masenge mu kirambi, niyo mpamvu twayibanje imbere. Iyo ni cyozi rero. Ndumva ihiye nibyo koko. Hanyuma iyigwa mu ntege ni isuka ya mbogo. Iyi ni isuka ya mbogo. Ye. Turakire kandi turayishimye. Murakoze cyane. Yego. Ahasigaye rero turi abatunzi, ntugire ikigutega, udukoshe tugukwere nyakugira Imana. Atana. Nyakugira inka n'abana. Aho ngaho ho ndumva ruba rugeze aho ruhinanye. Yego ye. Reka nze mbanze nce akabogi nawe uca kandi, hanyuma rero uragize uti turabatunzi. Turi abatunzi mu muryango wa nta mukunzi Thomas. Urakoze cyane. Hanyuma rero bise bintera kwibaza. Ye. Bitumye nibaza iki kibazo kigira kiti: ese inka mutunze ni imbata, ni indagano se, ni ingabirano, bimeze bite? Urakoze mubyeyi. Inka dutunze ni irage, zituruka kuri ba sogokuru na ba sogokuruza, zikazagera no ku buvivi n'ubuvivure bwabo. Urakagira Imana. Nari ngize ngo nizwo mwarazwe n'abandi batari igisekuru cyanyu. Oya, ni iza kimeza muryango. Ubwo ndumva zenda kuba nk'imbata. Urya irage isumba imbata, kuko irage harahigera iyo yakomeje kuba uruhererekane isumba imbata. Urakoze cyane. Hanyuma rero reka mbwire umubyeyi umwe twegeranye hano, hanyuma nawe yaze kumfasha kugira ngo agukoshe. Atana. Nyakugira inka n'abana. Urakoze cyane. Yego ye. Hanyuma rero kandi nk'uko naje kubikubwira, si ubwa mbere dutaramanye. Ye. Ariko kandi nta nubwo ari ubwa mbere usabye umugeni mu muryango wacu wa Mujyambere. Yego ye. Uko usanzwe udukwera urabizi, genza utyo. Urakoze mubyeyi kandi inshuti Fabienne. Buriya rero nyakugira Imana. Yego. Iyo imisatsi yabaye ibiri ugirwa n'inshuti. Wanyibukije uko nabigenje ubushize nkabigenzana. Ndagushimiye. Yego nibyo koko, kandi imyaka yacu nayo ntago biba byoroshye. Yego ye. Ariko kandi nagira ngo uze kunyemerera hanyuma unzanire inyana 8 ziraye imfizi mu ruhembe. Nimuhuze ibiganza dushimire uriya muryango. Mubyeyi nyakugira Imana. Yego. Imana yaraduhaye iduha byose. Izo nyana 8 zirara imfizi mu mahembe turazemeye. Ungirire icyizere ubaze abatahira bawe, kuko ubwo twiteguraga gukora urugendo tuva i Murera tuza mu muryango wanyu, hari abana babanje imbere baje barongoye, kandi twahagurutse zimaze kugera neza ku rwuri rwanyu ruri hariya hafi y'urwacu. Uze kunyemerera ubaze abatahira bawe, twahagurutse muri iki gitondo zihasesekaye. Ndabashimiye. Atana, urakoze cyane. Ntabwo ndi buvuge ngo ntabwo nkwizeye, kuko urabizi ko si ubwa mbere dutaramanye, kandi nsanzwe nzi kuri imfura. Yego ye. Ndabizi ntiwabigira. Hanyuma rero izo mudukwereye turazemeye. Reka nsaba umuryango mugari kugira ngo bazakire na yombi. Amashyi n'impundu nyinshi mushimire umuryango. Urakoze. Ndetse na zimwe mu zirage zikomoka iwanyu, kuko twahuje imiryango. Ndagira ngo unyemerere Umbwirire umwe mu batahira bawe mukuru aze yakire iki gicuba, kugira ngo abatahira bajye bagikoresha badahira. Za nyina zijya kwibuga, ariko inyana. Reka banze batwibutse uko twajyaga tubigenza iyo twashoraga kunyo. Murakoze cyane. Batwibutse uko badahiraga. Hasi n'umusenyi, hejuru n'umunyu. Amashyi menshi cyane Ni rwose. abasore Urabona ko b'ibizigira rwose, urabibona. Abasore beza cyane b'imihamira bazi kudahira. Mubyeyi, nk'uko nari maze kubivuga, za nyina zijya kwibuga, ariko inyana zikagira icyo zinyweramo uwo munyu. Iki ni ikibumbiro cy'inyana, kuko za nyina zijya kwibuga. Za nyina zijya kwibuga, hanyuma inyana zikanywera muri iki kibumbiro. Zikadahirwa, yego. Murakoze cyane. Turacyakiriye kandi turagishimye nacyo. Murakoze. Hanyuma hano hari imashini ikoreshwa basarura ubwatsi bw'inyana. Singutoza uko ikoreshwa, kuko nzi ko muri abatunzi. Iyi ni imashini yo gusarura ubwatsi bw'inyana. Iyi ni imashini, kandi uko tuyikoresha dusanzwe tubizi. Musanzwe mubizi. Ko ndabona hariyongereyeho utundi tuntu, mbanza ari imashini ya kijyambere. Oya, ni imashini y'abatunzi bamaze igihe mu butunzi, ntabwo ari iya kijyambere. Kijyambere ntajya agera iwacu. Arengeze ngo ni iya kijyambere, ari Aya nkese atiyumva ngira akazaza no impungenge ko kugira ibyo asaba ahangaha. Iyi ni imashini y'abatunzi, ntabwo ari iya kijyambere. Urakoze cyane, turayakiriye nayo. Ndabashimiye. Kandi turagushimiye cyane ku nkwano za mbere. Murakoze cyane. Urakoze cyane. Muhuze ibiganza tubashimire, mwuka byaramo. Bongere bagushimire cyane. Murakoze. Reka nsabe baguhuze ibiganza, hanyuma bagushimire. Harya atana? Nyakugira Imana. Wambwiye ngo umusore waje gusabira ngo yitwa nde harya? Shimira Bakunzi Serge. Shimira Bakunzi Serge. Yego ye. Bakunzi Serge se mwazanye mu gitaramo? Oya, ariko ni intore itoza izindi, ni umusore w'ibakwe. Umukeneye wampa uburenganzira nkamutumaho, akaza mukamuha umugisha nk'ababyeyi. Urakoze cyane. Hanyuma rero uze kutubwirira uwo musore wawe nimba ari bushobore kugera hano, hanyuma aseruke mu gitaramo, hanyuma aze tumuramutse. Ndabashimiye ku bw'ubwo burenganzira muhaye umwana wacu. Hanyuma rero mu gihe ari kwitegura kuza, reka twongere dusubize umwanya umuhuza w'ibiganiro. Murakagira Imana. Ijya kumurema yari yarayimurota. Data, ntuze kugira ngo ni koperative, buriya Serije ntajya agenda wenyine, ariko nagira ngo munkundire mwigire hino, maze n'aba banyamakuru banzi bafata iyo foto, maze data ntibize kukugora uvuga uti Serije ni uwuhe. Reka nisabire Serije intore, tera intambwe ebyiri kandi eshatu ugana data, maze baze kugushimira. Serije, igira imbere sha, hindukira urebe uriya muryango, zamura amaboko yombi maze baguhe umugisha. Sanga uriya mubyeyi intore nkuru y'umuryango rero. Mubyeyi Fabiyani, nguyu shimira. Serije we. Serije. Uraho neza, Seri? Uraho neza. Amakuru, Serije we? Meza. Maze rero ngiye kukongorera, ubutaha nujya kwa sobukwe ntukaze witwaje ikibando, uzajya ureba aho ugisiga. Uraho uragumye. Atanazi we, hanyuma se hano byaje kugenda bite ko numva? Niyo mpamvu wabonye yitwaje icyo kibando. Ariko si ibisanzwe. Nari nayobewe impamvu. Urwo rubavu ni rwo rubura, niyo mpamvu naje mbagana. Seri, Humura, uburwayi ufite igisubizo uragikura mu muryango wacu. Urakagira inka n'abana. Mubashimire ba nyakugira Imana. Nimwongere mushimire Serge, mumuha amashyi menshi. Hanyuma Serge nshuti rero, ukaba intore nziza, nagira ngo nkundire maze twishyitse ibyimbo bigukwiriye. Nagira ngo unyemerere Serge, nagira ngo unyemerere maze unkurikire nkwereke ibyimbo bigukwiriye. Nkurikira maze nkwereke aho twaguteguriye heza. Abandi muze kwihangana, namwe ndaza kubagenera ikibakwiriye. Nkundira maze hari ibyimbo byiza twaguteguriye. Nkunda yuko iyo afite para ujya upanga ntagire parapara, ati nkuba hafi kandi ni byiza wahisemo neza. Mushimire Serge, ni umusore mwiza kandi wambara neza, ni umusore utarariye rogerogyo kandi utarariye dodo nzonyine. Mwongere mushimire Serge. Tubasengere. Mana igira impuhwe kandi ishobora byose, tukweretse izi ngaramakirambi, turagutakambiye. Ni ukuri warabaremye kandi urabakunda, ntacyo bagucumuyeho na gitoya. Iyo bwije ntawe ubabwira ngo ugeze hehe, iyo bagiye kuryama barara bigaragura nk'abaribwa n'imbaragasa. Akenshi birira udushyimbo n'amandazi kandi nyabuna urebe kubagenza. Ntabwo bagucumuyeho, turagusenze turagutakambiye ngo uzabahitiremo abagore beza maze nabo bazaseruke mu gitaramo nk'iki nk'uko Serge abigenje. Maze nawe uzaba uganje ijabiro kwa Jambo, uzavuga uti ndi Imana nziza, abahungu banjye babaye abagabo beza, maze imiryango yongere iterane kandi yishime. Nimuvuge ngo amina. Amen. Mukome amashyi menshi. Imana buriya rero yabasubije. Hanyuma Seri, nagira ngo uzamure inshyimbo ugende ubereka aho bicara. Uratunga inshyimbo uvuga uti mwe mujye aha abandi bajya aha. Kandi mumwumvire buriya yabarushije kugabana nyabuna. Mumwumvire buriya kuko buriya Serge yabarushije kugabana. Ati ngaho rero mukirigite mugiya, namwe buri Uwiteka azabafasha kandi isengesho ryanyu ryamviswe. Nkundi yunsekeye mwiza, ntukambe kuremariza mwiza, ngwino si igikobwa nkundirwa kurusha mwiza wari uyu mubiri wose, yizira mwiza wanjye, mwiza wanjye urabaruta. Wasangiye inyambo y'ikeza, jaraberewe, dore umugeni mwiza tumusanganira, jaraberewe, dore inyamibwa mu bakobwa yambaye urugori. Nyange muhorakeye uwabana twanganaga muramukije ntera hejuru nkogeza nturihe mbinyamibwa ngendo kizihiza buranga. Mwana wanyoye nk'ukiri muto kandi agatsinda ugenda nkazo iyizire, ngenza gutakuse n'urubura, ngenza rurinda urucantege iyizire. Gaju ry'ikibibi tumburuka wizihiye ingambi nganja kubone. Aba nabo rero akaba ari basaza be. Wizire mwiza wanjye, iyizire uwanyoye inka. Basaza Iyizire ba Serafina. Nyirasakwe kuri inzovu y'amarebe, murerwa mwiza wo kwa Kigenza, izihirwe. Mukabyaga aje uwarugomwa, ngwino gituza kiza umpobere, iyizire. Nyabusa amata y'amatera agahinda n'amanyagwa, ngo adutwaye uw'ingenzi bakobwa, ngo aduteye agahinda. Mbe mutoni wa cumbe, mico myiza sibira rimwe, mbe mutoni wacu, mbe mico myiza sibira rimwe, ye mumburize, ye nimumumburize babyeyi, ye nimumumburize bakobwa. Karumuna kawe n'abasaza ubasigiye nde? Mbe nyoko kubyara Serafine aziyambaza nde? Mbe babataba babatetesheje bo bazize iki? Dore ya nshuti yahawe Serafine nzamubwira iki? Nabaza nyina titati ntarihe azamubwira iki? Nabaza nyina titati ntarihe azamubwira iki? Ye n'agashiki ke Serafine, mbe ngo azagahoza ate mama, windiriza abana mama, wikwiririza abana shenge. Mbe Serafine ibyo wabyibajije ute? Kubabaza bo mwabanye shenge utujijije iki? Ngo abarira nimuhanagure mwicecekere, ngo abarira nimuhanagure mwicecekere, murusheho kumuhusabira shenge ngo azarwubake neza, murusheho kumuhusabira shenge ngo azarwubake neza. Arakoze cyane, nagira ngo mwongere mushimire Grace, mwongere mushimire, muha amashyi benshi cyane. Data mwiza wagize uti mushiki wawe akaba umukobwa wawe ndamushaka muri kino gitaramo, nagira ngo nisabire Serafine unkundire, maze data aragushaka mu gitaramo, maze unyemerere igire hino data agira icyo akwibwirira. Serafine, wiriwe neza ma, wiriwe neza, amakuru? Wibutse kongera inyana ubwatsi se? Urakoze cyane. Hanyuma rero mukobwa wanjye Serafina, ahangaha ni iwacu kandi ni mu muryango. Si ubwa mbere ubonye se twagize abashyitsi bangana gutya? Hanyuma rero nta kindi cyaduteranyije, urabizi ko twari turi mu gitaramo, twari dufite igitaramo mu muryango kuri uyu munsi, ariko kandi urabizi ko iwacu kwakira abashyitsi ari umuco dusanganwe. Hanyuma rero twagiriwe umugisha cyane twakira abashyitsi bari baturutse mu muryango wa Thomas. Hanyuma rero bari barangajwe imbere n'umusaza witwa Tanazi. Tanazi waba umuzi? Urakoze cyane. Hanyuma rero twamwakiriye, tumaze kumwakira atubwira ko afite n'irimubanda, ati ndabasaba umugeni. Hanyuma rero biza kurangira avuze ko umugeni ashaka ari we Serafina, ariko ntabwo ari we wisabiraga, ahubwo yamusabiraga umuhungu we Serge. Serge waba umuzi? Yanatubwiye ngo murakundana cyane, ngo uramukunda cyane. Urakoze cyane. Hanyuma rero kuko uturo hariya, dore umuryango mugari, turi kumwe na ba nyogosenge, turi kumwe na ba nyoko wanyu. Hanyuma rero ibyo twabasabye byose babitanze, inkwano bazitanze, inzoga twazinyoye, natwe nk'umuryango twemeye kugutanga. Ese koko uremera gusanga uriya muryango? Yego, ndabyemera. Atanazi we. Nyakugira inka n'abana. Ubwo se nyuma y'ibyo Serafina yivugiye, jyewe narenzaho iki? Reka nze nkwegere. Igira hino hanyuma ngushyikirize Serafina wansabye, hanyuma ubwo ibisigaye biraba ari ibyawe. Reka mbanze ngushimire mu ruhame rwa bose. Urakoze cyane. Wagannye yagana imfura nkawe. Burya ngo umugabo nusohoza ubutumwa. Yego. Dore rero Serafine wansabye nguyu, ubwo nawe rero hasigaye nahawe. Nkinguruka abakobwa beza, munkinguruke gato. Muryango wa Thomas, nguyu Serafine, mumwakirane impundu mwakabyara. Mwongere muhuze ibiganza dushimire uriya muryango mwiza wa Mujyambere watubyariye umwari mwiza. Bakunzi we, tebuka sha, umukunzi yaje, tebuka unsange hano. Wahisemo umuryango mwiza wa Mujyambere, uhitamo n'umwari mwiza. Maze rero shaho aba baramu bawe ubanza urebe uko bahenda ubwenge, buriya ntabwo barimo kumva ndakongorera. Maze nurangiza baguha umukunzi wawe. Ngo uyu Serafina. Atanareka twisubire mu byimbo, dore amavi yabaye inteja kubera izabukuru. Urakagira Imana, urakoze cyane. Urakoze, urakoze. Reka nongere rero nanjye mbashimire. Ati ntabwo twakwibagirwa mu gitaramo, ngwino maze natwe tugushimire. Serge ati ngwino gushimire sha. Ati burya nawe wari ufite akazi katoroshye. Ati mwese ntabwo nabibagirwa, ahubwo reka mbahere runo rwandiko maze muze kujya muri hoteli ya Mirikorine, ubundi baraza kubakira, kandi ngo ibirimo muraza kunyurwa nabyo. Abanyamakuru nizere ko iyo foto ntize kubasoba, burya nta foto nta cyabaye. Itangazamakuru burya ririhuta, kandi n'ubundi turaza kubisanga ku mbuga nkoranyambaga. Abasore ngira ngo mushatse buriya mwaba mubahaye rugari, cyane ko babahaye n'itike ibajyana muri Mirikorine, muzamara y'icyumweru nta kibazo, mwigendere mw'abasore mwe, mujye kugubwa neza. Hanyuma reka nisabire Serafina akundire, maze Serge uraza gutera intambwe umwegera. Nkundira Serafi, ndashaka kumugwamo kandi byanyabyo, kandi byanyabyo. Mama shenge, umuhobere bukwasi yumva igituza cyawe uburyo kinepa. Hari abajya bibeshya ngo za matora Dodoma ngo ziranepa, wongera umuhoberesha, wongera umugwemo neza. Umusore mwiza ukeye, mama shenge, umuye n'akabizu urabyemerewe. Abaza kwishima baraza gukoma mu mashyi. Mama shenge ati nguyu ihogoza ryanjye, nguyu ikibasumba, akaba ari miss wanjye. Nagira ngo nkundire maze azamura urutoki rusumba izindi, pari aze kugufasha. Ati ihogoza ryanjye uyu munsi imbere y'imiryango, Ndagira ngo nkundire maze uzamire urutoki rusumba izindi, maze nkwambike iki kimenyetso cy'urukundo mu ruhame. Nkundira di ati nyereka, ndaje nkwereke. Nitwa Serije, uyu munsi nateye intambwe nziza. Ati nkundira maze uzamure iki kiganza, ubundi nze imbere y'imiryango, ati nkwereke, nkwambike iyi mpeta y'urukundo. Seri, zamura ikiganza babibone bose. Ati uyu munsi ni uyu nguyu. Amashyi menshi cyane. Ati mama shenge, nimuza kwishima muze gukoma mu mashyi. Aha, gake gake gake, maze nurangiza umuhe n'akabizu. Urabyemerewe mbere y'umuryango. Ariko se Serije ashaka ko nzi kuri ntore. Mama shenge ati nguwo ihogoza ryanjye. Ati mbikoze mu ruhame kandi nkwambitse ikimenyetso cy'urukundo. Ati reka nguhe n'uru rurabo rwiza, kandi nzahora nkorohera. Ati ndagira ngo nkumenyeshe ko ngukunda, kandi runo rurabo nguhaye ni ikimenyetso cy'uko nzahora nkwishize. Urakoze cyane. Nushaka uhereze marene agufashe, burya marene nawe akuba hafi. Ati ndashaka kugushimira, ndagira ngo nsabe rero Serafine arashaka gushimira Serije. Ati ndashaka kuguha impano nanjye ku munsi nk'uyu. Nagira ngo ufite impano Serafine ashaka gushimira Serije, maze amushimire mu ruhame. Atuze kugira amatsiko y'ibirimo, ubundi agapfundikiye gatera amatsiko. Atari ko mutware mwiza, mugabo mwiza nahawe na Rugira, niyo mpamvu uyu munsi nashatse kugushimira mu ruhame. Hereza pare, burya pare yapanze ntawe upangura. Serije ati nanjye buriya ndashaka gushimira umukunzi. Nagira ngo nsabe ufite impano, Serije arashaka gushimira Serafina. Ati hogoza ryiza, ikibasumba cyanjye. Ati nagira ngo nanjye mbanze gushimire. Arakoze cyane. Uramutse abana baze kugushimira, nyemera abo baramutse maze bagushimire muri kino gitaramo. Ati urakoze muhungu wanjye, nzajya nkwita muhungu wanjye. Nagira ngo rero anyemerere maze bamushimire uyu musaza. Ati turafatanya maze dushimire uyu musaza. Ati mubyeyi mwiza, hari impano twakugeneye, reka tugushimire tuguhe impano. Yego, burya umugore utarira aba ari inkunguzi, niyo mpamvu buriya ubona ari kurira, kandi kurira ni umuco, kandi yarira burya aba yishimye. Ikomeze urire mwari mwiza. Ati mubyeyi mwiza rero, iyo ni impano twaguteguriye, agira ngo nkundire maze tuguhe n'isinde. Ati reka mbanze nyishyire mu ruhanga rwanjye. Seri, ndabizi kuza umuco. Uti ntabwo Serafina ari buza kuhanga ruhanga rwa se kandi rwa data bukwe, ahubwo ari wowe ubikora, maze umuhe icyubahiro kimukwiye. Amashyi menshi cyane, amashyi menshi. Ati data mwiza, icyo ni icyubahiro kigukwiye, wambyariye umugore mwiza kandi nkunda. Ati reka nguhe rero n'akabando uzajya wicumba. Ati ni inshyimbo kandi ndabizi ugeze mu zabukuru, maze uzatsikire mubyeyi mwiza. Nagira ngo nkundire maze iyo nshyimbo mwese muyifateho muyitangaje. Murakoze cyane. Maze wisubirire mu byimbo. Reka nisabire mama Serafine. Mama Serafine, umubyeyi mwiza, maze unyemerere ukinguruke mu byimbo bagushimire. Nyina w'umuntu burya ntabwo nabona uko namuvuga. Ati mama wabyaye, kinguruke mu byimbo bagushimire, maze ushabuka wisheje ugana abana bawe. Amashyi menshi, amashyi menshi kuri mama Serafina, umubyeyi mwiza ugenda neza, umubyeyi w'umuco. Ko wanyikundiye nkiri mutoya. Amashenge ati nawe nzajya kwita umuhungu wanjye. Izamba mubyeyi we. Umubyeyi mwiza ajya hagati maze ko wamenyereje. Ntacyo twabona twakwitura, ariko abanyamakuru nizere ko iyo foto mwamaze kuyifata. Murakoze cyane. Papa Serge, Papa Serge, nyemerere ukinguruke mu byimba maze abana bagushimire. Aha, amashyi menshi cyane. Mwana wanjye shema. Ati nuko sha. Ati nuko ati ngwino mukazana mwiza, ngwino shaho maze kuyambira. Amashyi menshi. Ati turakwishimiye. Nuko turakwishimiye. Ati mubyeyi mwiza rero, reka tugushimire, tujye hagati maze tugushimire muri iki gitaramo. Ati ni impano twakugeneye. Yavuze ati pare n'ubundi shaka wacu. Ati mubyeyi biracyaza, nagira ngo munkundire buriya nawe muheshe ishema, muhe icyubahiro nk'umubyeyi, maze muze kumukora mu ruhanga ntazicwe n'izuba. Serge, ngira ngo ufatanye rwose na Serafina. Ati mubyeyi, sinahanga ruhanga rwawe, ariko reka nguhe icyubahiro. Amashyi menshi, amashyi menshi. Murabona ko bwana Thomas, amashyi menshi kuri bwana Thomas, monsieur le président, aberewe cyane. Ibyubahiro nibyo. Ati mubyeyi mwiza, reka tuguhe n'ishyimbo uzajya uyicumba. Abanyamakuru nizere ko iyi foto nyabuna ntize kubasoba. Aha, yego. Aha, yego. Inkotanyi cyane. Amashyi menshi cyane. Ati ishema. Arakoze cyane, arakoze. Reka yisubirire mu byimbo, turakomeza tumutaramire. Reka nisabire mama Serge, protocole hafi. Ati uyu munsi, reka nisabire mama Serge, turagukunda. Amashyi menshi kuri mama Serge, amashyi menshi kuri mama Serge, bagushima. Umutima mwiza uzira umunabi uri mudasumbwa. Mama shenge, ati ngwino Urenze maze umwamikazi. umubiri mwana wanjye. Ati kandi uduheshe ishema tugukora umushati w'akagabo. Ati ngwino mukazana mwiza, ngwino, turagukunda. Amashyi menshi cyane. Wawe mama. Murabona ko mama Serge ari umubyeyi mwiza kandi umubyeyi uzi kubengera bya nyabyo by'umuco nyarwanda. Ati mubyeyi mwiza, reka tumushimire. Aha aba ariko Imana yonyine izakuha umugisha. Iyo foto nizere ko, yego, barakoze. Ati ntwaza mwana wawe. Nuko dusubire mu byimbo, mukomeza mushimira mama Serge. Amashyi menshi. Uzi aho shangazi Eugenie ari, yamubwira agatebuka maze bakamushima. Ati hobe mama shenge. Ati ngwino maze nawe tugushimire muri kino gitaramo. Ati byiza wadukoreye mu muryango ntabwo twakwibagirwa. Nagira ngo nsabe Nyirabarihe Chantal, Nyirabarihe, nsabe Nyirabarihe nawe umuryango. Ati umubyeyi dukunda nawe ntabwo twakwibagirwa. Ati ngwino tugushimire muri kino gitaramo. Nizere ko iyo foto n'ubundi bamaze kuyifata. Sabe na Chantal rero, Chantal, Chantal nawe ukinguruke mu byimbo. Maze bagushimire muri kino gitaramo. Amashyi menshi ati Rwanda kwandiki. Chantal ati reka turagukunda, ngwino nawe tugushimire. Maze wigire hino, wigire hino, mwikundire iwacu urabatashye. Ati turagukunda. Ati Chantal ntabwo twakwibagirwa mu gitaramo nk'iki, ahubwo reka tugushimire. Murakoze cyane. Hanyuma ndaza kwisabira ababyeyi, ati uyu munsi turashaka n'ubundi kuza kubaha ishema, kubambika ikamba. Ndagira ngo nsabe protokole bankundire baze kuntegurira intebe ebyiri nshaka ngo maze babashimire. Ndagukunda cyane. Bati maze rero babyeyi, tugiye kubambika iri kamba, ikamba ry'ababyeyi. Murafatanya kandi mubabike. Yego. Ati babyeyi beza, babyeyi twahawe na Rugira, reka uyu mwanya muri kino gitaramo maze twongere tubaheshe ishema, twongere tubashimire. Seri wumufashe nyabona, dore mujye mufatanya n'ubundi. Yego. Warakoze mubyeyi. Ati mubyeyi mwiza warakoze, niyo mpamvu dushatse rwose muri kino gitaramo kongera. Reka nkurate muvuga ukuri. Amashyi menshi cyane, amashyi kuri mama. Amezi 9 mu nda yawe udahuga wanga kumunga. Gufatanya na Serge. Mutima mwiza uzira umunabi, uri mudasumbwa, urenze umwamikazi, undutira ibikomangoma. Ntakubisa. Ababyeyi bameze neza, ababyeyi barishimye. Iyo foto nizere ko bintera ishema kwitwa uwawe mama. Uru rukundo ni Aha, iyo foto nizere yuko itaza kubacika. Hanyuma Serafine, ndagira ngo ujye ku biro bya mama wawe, ibiro bya mama wawe na Serge ku bibero bya mama, jya ku bibero bya mama kwicara gukikire, nagukikire n'ubundi umwana we. Ati ngwino, amashyi menshi. Ati n'ubundi uri umwana wanjye, amashyi menshi. Abanyamakuru nizere ko iyo foto yego, n'ubundi uzahora witwa umwana we mpaka uzasaza, uzaba umwana we. Reka nisabire rero abapapa, maze munyemerere namwe amashyi menshi cyane. Barakoze, barakoze cyane. Dusubire mu byimbo maze dukomeze tubataramire. Serafina ati buriya ndabizi gutwara icyaka cyaka ni icyorezo. Nagira ngo nisabire wa mushiki wanjye ankundire maze aze Serafina mwakire. Uyu avuye mu Buholandi kwiga uburyo ki bayitara bakanayipfundura. Nimuza kuvuze ngo ponyoponyo ntimwikange. Ati iyi ngiyi yakirizwa umuntu ukomeye cyane. Ati Serge turaje tukwiteho. Serafina yaratubwiye ati umunsi Serge yaje ndashaka ko iyi ngingo ariyo tuzamwakiriza. Ntabwo byoroshye kuvanaho urupfuko, ifungurwa n'abahanga. Amashyi, amashyi menshi. Ati Ndaje kwakire cyane ko waje n'ubundi nakwiteguye. Yego, nkundira maze wegere Serafina mwakire. Serafina, burya umugabo ugomba gusirika icyaka nibwo azamenya kumasha. Muhe kandi umuhate, kandi ntumuhere umwongere, mufate ku rutugu mwiteho, maze hehe n'icyaka. Ati umutware mwiza nta cyaka uzagira azakwitaho. Amashyi menshi. Ati nta cyaka, kandi umwongere nyabuna ntukamuhere imwe, numuha rimwe ntabwo azamasha neza. Mwongere umuhate nyabuna. Bakibuka bamugarura. Ati kandi kogoza ryanjye nanjye ngwino nkwiteho. Kabaye. Mwongere nyabuna ntukamuhere imwe, kandi ujye ukomeza n'ubundi umwiteho. Ashira icyo, ashira icyaka, ashira inyota. Murakoze. Maze nagira ngo mukundire umugeze mu byimbo byiza bigukwiye, maze twongere tubataramire, kandi pare na marene namwe baze kubitaho. Ati ngwino maze nkwereke ibyimbo bigukwiye. Ati aha n'ubundi niho naguteguriye. Maze nagira ngo na marene ankundire ubuzima bwacu. Murakoze. Reka nsabe rero abatahira maze mbatumire mu gitaramo, baze batubwira amazina y'izo barongoye. Inka ya Kamonyi iri mu cyera, inganji ingangura rugozi kubutsi kabiri mani ya Rusebe ya Rwankaka y'Abaziga. Rugangwa y'ingabo y'urugangazi igeze mu rugo rusamaje amahembe zikenyeza imboho z'imfizi bayereka ruharamanzi. Haje imbibi rugamba zagize amashiro yemwe ntiri ngumuzi hamuzi. Yarayisiganye imfizi umushumba mu mataba ya sayi ya Rutare rwa Rutsikura yera amaboro. Iyo nibutse injyarugamba rwa Rukwiri ihorana urugwiro sindumanganya n'amajunga amahembe y'inka komangana kwishyamba. Iyo zirasi y'umuyumbu umuringa uzihingura isazi bizinzo zirembye impeta zihinduye igatoki. Ngwino nyirabana ya Rwamparamba, iyo nyirabana ya Rwamparamba inyuze abana ari imikangara, kandi iriya nyamibwa nibyara hazaba ibirori. Iyo Rukara rwampamye ubwo yibarutse imirimba. Mpamagarira rugaragara mu byerwa ruganira ibyambarwa bigishaka umbonere Sedari wa Birara bakunze inkabo turabasanganywe. Umbaza Gitare n'indeshyo ya Gitanga ihuye na Rugira rwa Ndorimana umutware w'abatunzi. Yayihaye 700 irangira agaramiha 1100 isezera kuri nyina inyoga bicu. Urabihaga inyoga bicu yarucuza agakuru kanjye uzakabwirwa n'inka batunzi baranja. Ndarizi wacu zirimo zikamirwa abana zikabangana nyina, zirimo zikamirwa abakobwa zikabarinda kugumirwa, zirimo zikamirwa abasore zikabagira ibikwerere, zirimo iyakarega rutarimbana umugayo umugambi mwizira ugira ye. Dore yaraye yimiriye abagwamiramira bagabiremereza n'abari ku ruhimbi. Dore yanze kuryamira ikibero ngo batayibenguka ikimera igasangura. Yehe yehe. Mubyeyi mwiza nyakugira Imana mfura dutarama tugahuza kandi dukesha uyu muco, ndagira ngo ushyikirize ino nkubo y'inka, ntago ndibukubwira ubusobanuro bwayo, ni mwebwe dukuraho uyu muco ukagira Imana. Amashyi mumushimire, na n'umubyeyi n'imfura cyane. Ntago ndibukubwire ngo akira, kuko kwakira ni ukwakira amahano, ahubwo shyikira inkuyo y'inka mubyeyi. Amashyi mumushimire. Ntubona ni ukuri umwanzi ukwangara agapfusha iradiyo yumviragaho amakuru. Ahubwo kandi barakoze cyane abatahira, nagira ngo mwongere mubashimire, mwongere mu mpera amashyi menshi ndetse n'impundu abatahira batubwiye amazina yazo. Abandi batanze inkwerano kuri mobile money anga na cash, ariko ngewe yanjye ndayizanye muri iki gitaramo kuko nagabanye kwa data. Musore mwiza wanze guhora mu bwigunge ahubwo ukagana umuryango kugira ngo bagusabire, ndagira ngo mwakire inkwererano yanjye nje muri iki gitaramo. Munture mwokagira Imana. Amashyi menshi cyane. Ati nagabanye kwa data nawe reka nguture muri kino gitaramo. Maze rero munkundire twibyinire umutaha, mumureke agende, u Rwanda rugira beza we. Nimumure baragiye, n'inka zimujyanye, u Rwanda rugira beza we. Nimumure baragiye, zizagenda n'abandi, Murakoze. u Rwanda rugira beza we. Murakoze cyane, mwongere mushimire. Murakoze, murayifura amashyi menshi cyane, tubashimire. Murakoze cyane. Mare batemba uhamari wo muri naramuhonye ahagorora ikimero akebutsa ndeye nsendo y'icyo kibibi icyaha mubimbuye mu buhanga kikamurangiza mu gituza kikamutembera mu mukono numva inkongi ndemye mikome ikibatsi cy'imama mu gihumbi n'igicu mbi nitunze n'igicaniro cy'urukundo yarugukwiza rukakotsa ntuhunakagukenge urwikure ukarwitegeza rugatwika ukumurimbo ugashyura uruhimbi ukumurimbo ugashyura uruhimbi ijoro rikimuka ukimurata uwanyira nuhura n'ibihinda akaba umwanya wo kumuhimba namuhera bugihumura umunsi ukira nkimuhugiyeho naramubonye avuna umurimbo andabuzwa atangira akaririmbo nsanze arihogoza ndatuza nkomeza kumva uwo muhogo atunze uko nakara.